umugore yasize ambwiye gukora sinabikoze none n'akazi ndakabuze ubu sindabigena gusa Imana imfashe nsanga atari yaza kuko aramutsabunze yaje yamvuna rwose ntabwo namucya kuko yampamba mu mukino. I'm going to go to the house. Kuzi navuye hano ngiye gushaka akazi none nakazi ndakabuze unarinje kugira ngo nkore ibintu ubuze kuko wambabariye koko ehe ukora ureba nk'uruhangara nakubwiye ngo uje gendera ku mabwiriza n'amategeko yanjye none usigaye wihakuzana ibintu by'amategeko hano kandi ari ibintu sireze ko nakubujije umva kandi nkubwiye umva reka nkubwiye batangwereke duhangane sha. I'm going to go to the house. Kukumana umutima wanjye ukomeje kumpatiriza kwiyahura ukongera ukampatiriza kwicuriya mugore mana ko ari wowe ushobora byose nkora iki muri ibyo bintu bibiri niyahure ese uriya mugore mwice ese mana nahukane ndi umuntu w'umugabo ariko se mana kubera iki koko ibi biri kumbaho mbinganzwa koko mu rugo rwanjye simfatwa nk'umugabo simfatwa nk'umwana simfatwa nk'umukozi yewe nta nubwo mfatwa nk'umucakara ngo ndi icyo batazi Salam alaikum. Mana mfite ibibazo kuba ijerekani yuzura simenye yuko yuzuye kandi nyicaye iruhande kuko mana kanzingire njyana amazi vuba ahubwo noneho sindamukira we
nakubwiye guki wacyondiwe nabo nakubwiye ngo nuva ku mita woza bira byombi uyu mwana wa Nadeti na Yakobo ukoruzi gira vuba vuba waba ushaka kwiga gukora isabune ikomeye gukora isabune y'amazi kwiga gukora ji kwiga gukora greserine kwiga gukora amavuta ya gikotori kwiga gukora silage tugane tubikwigishe mu gihe gitoya ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0722 95 40 16 cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp 0788 5281. Muhawe ikaze.